Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Shimwa Yesu, hallelujah. Amamara Yesu, hallelujah. Turagushima mwami wabami. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Turamamaza kuri Imana. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Turamamaza ko ukomeye. Turamamaza ko usumba byose. Oh, hallelujah. Turamamaza kuri Imana y'inyamaboko. Turamamaza kuri Imana idasanzwe. Turamamaza kuri Imana iturinda. Turamamaza kuri Imana itureberera. Turamamaza kuri Imana idutabara. Turamamaza kuri Imana iba ku ruhande rwacu. Turamamaza kuri Imana itunesheza. Turamamaza kuri Imana icinziraho zitari. Turamamaza kuri Imana nyamana. Turamamaza kuri umunyembaraga. Turamamaza kukomeye. Turamamaza kuhambaye. Oh, hallelujah, hallelujah. Imana y'inyamparaga. Imana ikomeye. Uwera ukuri. Imana isumba byose. Turamamaza kuri Imana nyamana. Turamamaza kuri Imana isumba byose. Oh, hallelujah. Uri umunyembaraga. Uri Imana ikomeye. Uri Imana idasanzwe. Izina ryawe nirihimbazwe. Izina ryawe niryamamare. Oh, hallelujah, hallelujah. Nta uhwanye nawe. Uri umunyembaraga. Nta uhwanye nawe. Uri umunyamaboko. Nta uhwanye nawe. Ugira neza. Oh, hallelujah. Turamamaza gutabara kwawe ku buzima bwacu. Turamamaza icyubahiro cyawe ku buzima bwacu. Turamamaza kwera kwawe mu buzima bwacu. Turamamaza ineza yawe ku buzima bwacu. Turavuga kuri Imana iturinda. Turavuga kuri Imana itubera amaso. Turavuga kuri Imana itureberera. Turavuga kuri Imana idutabara iyo tugutabaje. Turavuga kuri Imana yumva gusenga kwacu katwitaho. Turavuga kuri Imana. Imana yaremye ijuru n'isi, Alfa na Omega, itangiriro n'iherezo. Oh, hallelujah. Izina ryawe nirihimbazwe. Izina ryawe niryamamare. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Niho turinda. Oh, hallelujah. Uri intwari ku rugamba, utuneshereza intambara. Oh, hallelujah. Turagushima ko waduhaye ubutsinzi. Oh, hallelujah. Izina ryawe nirihimbazwe. Erega nta uhwanye nawe. Erega nta usa nawe. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Turirata intsinzi yawe mwami. Intsinzi yawe iri ku mazina yacu. Intsinzi yawe iri ku buzima bwacu. Intsinzi yawe mwami. Oh, hallelujah. Iri kuri twebwe mwami. Tuguhaye icyubahiro. Izina ryawe nirihimbazwe. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Oh, hallelujah. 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 Uri umunyembaraga. Uri umunyamaboko. Uri Imana ikomeye. Uri uwera kandi ukuri. Izina ryawe rihimbazwe. Izina ryawe ryamamare. Oh, hallelujah. Erega nta uhwanye nawe. Turakwamamaza mu ngingo z'imibiri yacu. Turakwamamaza ku mazina yacu. Turakwamamaza, hallelujah, mu mago yacu. Turakwamamaza mu kazi dukora. Turakwamamaza ngo wamamare. Uri Imana y'inyamaboko. Oh, hallelujah. Erega nta uhwanye nawe. Erega nta usa nawe mu mbaraga. Oh, hallelujah. Himbazwa, amamara, shirwa hejuru. Hallelujah. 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 Amen. Imana yacu ni yamamare. Yamamare mu byawe byose. Oh, hallelujah. Kugira ngo ube mahoro. Imana yacu yamamare mu buzima bwawe, ku mazina yawe, mu ngingo z'umubiri wa, kugira ngo ube mahoro. Oh, hallelujah. Mu izina rya Yesu. Turacyasenga Imana rero. Oh, hallelujah, hallelujah. Turakoresha ijambo ry'Imana nanone. Oh, hallelujah. Riri mu Befeso cyo cya mbere. Oh, hallelujah. Umurongo waho wa gatatu. Abefeso igice cya mbere, umurongo wa gatatu. Hallelujah. Abefeso igice cya mbere, umurongo wa gatatu. Reka tuharebe. Abefeso igice cya mbere,
umurongo waho wa gatatu Bibiliya iratubwira ngo oh haleluya haleluya Bibiliya iravuga ngo ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo nase ishimwe kuko yaduhereye muri Kristo imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru oh haleluya isomye iki cyanditswe ubona nta kimana itatanze ubona Imana yarabiplaninze ikabitegura igategura imigisha uzakenera yose yarangiza ikayishyira muri Kristo ngo ikayibika ahantu ho mu ijuru mu mwuka ngo ku buryo nta kintu cyapfa kwifata cyangwa se cyapfa kwitwiba oh haleluya ngo rero ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ngo ishimwe uko yaduhaye imigisha yose y'umwuka oh haleluya nta kintu na kimwe haleluya utemerewe muri Kristo Yesu nta kintu na kimwe utagenewe muri Kristo Yesu nta kintu na kimwe oh haleluya mbese muri Kristo ntugomba gukena ahubwo Imana tuvuge ngo haleluya yaraturebye turebera muri Kristo Yesu kandi duhera muri Kristo Yesu Imana yacu rero ni himbazwe oh haleluya tugiraho gusenga dukoresheje iri jambo dushima Imana ko yadutekerejeho ikaduha byose muri Kristo ikaduha imigisha yose muri Kristo ariko kandi turaza kuba tunihakana ikintu kijyanye n'ubukene tukihakana tuvuga ko Imana twebwe turaba Imana yashyize ku ruhande muri Kristo Yesu kugira ngo iduhe ibyo dukeneye byose haleluya reka rero tubyamamaze mu izina rya Yesu Kristo oh haleluya turamamaza izina ryawe ryera turagushimanya kubahwa wowe Imana yacu se umwami wacu Yesu Kristo tuguhaye icyubahiro ukuri Imana nyamana tuguhaye icyubahiro ukuri Imana yadutekerejeho oh haleluya ikaduha ubutunzi ikaduha umugisha ikaduha byose muri Kristo Yesu tuguhaye icyubahiro kwa muri Kristo Yesu abitsemo byose byanjye ibyanjye byose nzakenera bibitswe muri Kristo Yesu kwa mfite Kristo mfite byose nimenyekana ikuzimu ko ngiye ntaro gukena ahubwo ibyo nzakenera byose oh haleluya Imana yarabiteganyije ibimbikira muri Kristo Yesu Imana yacu ihimbazwe oh haleluya ndamamaza rero oh haleluya ku Imana yacu ari Imana ikomeye oh haleluya imbazwa mwami we waduhaye byose muri Kristo we waduhaye ubutunzi muri Kristo oh haleluya bimenyekane ko ntari wo gukena ahubwo ko mwami ndi mu mubare waba abandi watoranyije ukabashyira ku ruhande oh haleluya kugira ngo data ubahe byose muri Kristo ndagushima oh haleluya oh haleluya oh haleluya ko ndi muri babandi watoranije kugira ngo wamana we umi ibyo nkeneye muri Kristo Yesu byamamare oh haleluya kuri Imana yantoranije ikama byose muri Kristo ibitsa ahantu ho mu ijuru ahantu ho mu mwuka aho Satani atagera ndamamaza ko umugisha wanjye ubitswe muri Kristo haleluya ahantu ho mu ijuru aho Satani atagera izina ry'Imana yacu oh haleluya yo yadutekerejeho katugirira neza nirihimbazwe oh haleluya umunyembaraga Imana ikomeye uwera wa Isiraheli imenyekane ntacyo mfana n'ubukene ntacyo ntaho mpurira n'ubutindi ntaho mpurira n'amadeni ntaho mpurira no gusabiriza Imana yantekerejeho impa byose muri Kristo Yesu oh haleluya Imana yacu himbazwe Imana yacu yamamare Imana yacu shirwe hejuru yo yaduhaye byose muri Kristo Yesu sinzakena amazina yanjye ntazandikwaho iby'ubukene n'ubutindi hoya ibiganza byanjye nibizakena oh haleluya icyo nzakora kizatungana kubera ko Imana yampaye byose muri Kristo yampaye umugisha muri Kristo oh haleluya Abefeso 1:3 namamaza ko ntari wo gukena namamaza ko ntari wo gukena namamaza ko ntari wo gusabiza namamaza ko ntari wo gutungwa n'amateni oya mu izina rya Yesu ahubwo ijambo ry'Imana nk'uko riri nirizima ndabyamamaza cyane oh haleluya ijambo ry'Imana uko riri nirizima oh haleluya
naryamamaza cyane. Oh haleluya. Nonaha bimenyekane yuko nahawe byose muri Kristo. Oh haleluya. Sinamburwa, simpomba. Oya, ntabwo namburwa, simpomba, ntabwo nyagwa, ntabwo ndiganywa ngo ibyanjye bihabwe undi. Oya, nabiherewe muri Kristo Yesu kandi binyanditseho umugisha nawe muri Kristo Yesu kandi unyanditseho. Ibindi byose ni ikinyoma, bisibanganire mu mbaraga tubonera muri Kristo Yesu. Oh haleluya. Imbaraga z'indenga kamere zitubahora, imbaraga z'indenga kamere ziduhesha ibyiza tubonera muri Kristo Yesu zinsibanganyeho ibyo binyoma. Ntabwo njyewe nyagwa, simpomba, sinamburwa, sindiganywa, simburanywa umugisha, sinkena, ntabwo ntindahara. Oya, mu izina rya Yesu bimenyekane. Abefeso 1:3, ko njyewe Imana yantoranyije ikampa umugisha muri Kristo Yesu. Oh haleluya. Ntabwo nzakena. Oya, Satani ibyo byibagirwe. Ntabwo nzakena, sinzahomba, sinzamburwa, sinzasabiriza, sinzagendera ku mate. Ibyo ndabyanze. Reka da, ni izina rya Yesu Kristo. Njyewe ni muri ba bandi Imana yatoranije kugira ngo impe byose nako ikampa byose muri Kristo Yesu. Oh haleluya, haleluya. Uri Imana y'inyambaraga, uri Imana ikomeye, uri Imana idasanzwe. Oh haleluya, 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 haleluya. Imana yacu niyamamare, Imana yacu nishyirwe hejuru. Oh haleluya, haleluya. Turagushimye mwami, tuguha icyubahiro. Haleluya, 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 haleluya. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Oh haleluya. Twavugaga ngo Imana yacu ihabwe icyubahiro. Oh haleluya, haleluya. Imana yacu, haleluya, nihabwe icyubahiro. Kandi igaragaze imbaraga zayo mu buzima bwawe, inagaragaze umugisha wayo. Oh haleluya, oh haleluya. Imana yacu ihimbazwe. Haleluya, oh haleluya. Turacyasenga Imana rero. Oh Imana yacu ishyirwe hejuru, Imana yacu yamamare, ikomeze kugaragara ko ari Imana iduha umugisha tukawuhabwa, kandi ko yawuduhereye muri Kristo Yesu, ko ntakizawutunyaga. Haleluya. Ibiduhagurukira bikatunyaga cyangwa se bikagendera mu migisha yacu, ibyo ni ibijura, ntabwo byemewe. Njyewe nawe n'umwuka wera tugomba kubikurikirana tukabimenagura, hanyuma icyo Imana yatugeneye muri Kristo tukagishyikira mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Imana yacu ni ihimbazwe. Turacyasenga Imana. Nanone Abefeso 1:7 agaragaza amaraso ya Kristo. Haleluya. Ko ari amaraso yaducunguye, kandi ko ari amaraso adukuraho ibyaha. Ayo nayo nagira ngo tuyuhagize nge nawe, maze mu izina rya Yesu ayo maraso adukureho iki? Adukureho imyanda. Ayo maraso adukureho ibireko. Yeze imitima yacu, yeze imyuka yacu, yeze ibitekerezo byacu. Ayo maraso ya Kristo tujye kuyagotomera tuyuhagize, tumenagura umwanda w'ibyaha, tumenagura umwanda w'imivumo, tumenagure buri kintu cyose Satani yakoreragamo. Oh haleluya. Tubohorwe n'amaraso ya Kristo mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya. Amaraso yawe nyuhagire, nk'uko ijambo ryawe ribivuga mu Befeso 1:7, ni amaraso mazima adukuraho ibyaha, ariko kandi n'amaraso mazima atubohora, adukura mu bucakara, akadukura mu buretwa. Oh haleluya. Mu izina rya Yesu Kristo nasenga mvuga ngo ayo maraso anyuhagire. Nagotomera amaraso ya Yesu anyuhagire. Nagotomera amaraso ya Yesu Kristo antunganye. Nagotomera amaraso ya Yesu Kristo amumanure. Nagotomera amaraso ya Yesu Kristo ankureho umwanda. Nagotomera amaraso ya Yesu Kristo ambature. Nagotomera amaraso ya Yesu Kristo. Oh haleluya.
amaraso ya Yesu Kristo abahora ubuzima bwanjye, abahora umwuka wanjye. Oh haleluya, amaraso ya Yesu Kristo abahora ingingo z'umubiri wanjye, ankureho ibyaha ariko kandi ancagagureho ingoyi z'ikuzimo zamfataga mpiri. Amaraso Yesu Kristo anyuhagire, amenagure imivumo yarindiho, cyane cyane y'ubutindi n'ubukene, no kunyagwa no kwamburwa, no kuriganywa amahirwe, no kwamburwa ubutunzi mu izina rya Yesu. Amaraso Yesu Kristo nantunganye, antunganye, andanduremo ibyaha, asibanganyemo ibyaha, ariko kandi ayo maraso Yesu Kristo ambohore mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amaraso ya Yesu nambohore, abahora ubugingo bwanjye, abahora umwuka wanjye, abahora ibitekerezo byanjye, abahora ingingo z'umubiri wanjye mu izina rya Yesu. Amaraso y'umwami w'abami hey atubohore, amenesha ibyaha, amenagura umwanda wari uturiho mu izina rya Yesu. Ayo maraso meza atubahore nonaha. Oh haleluya, ayo maraso yawe mwami anyuhagire nonaha, ankureho umwanda, ankureho umunuko, ankureho ibyaha, arimbure buri kintu cyose kiva kuri Satani. Oh haleluya, cyajyaga kimfata mpiri, ndagotomera ayo maraso ya Yesu. Mwene dayagotomere yakwize mu ngingo z'umubiri wawe, gotomera amaraso Yesu, ndagotomera amaraso Yesu, ndagotomera amaraso Yesu, ndagotomera amaraso Yesu, ndagotomera amaraso Yesu Kristo, ambohore, ambature, ankureho umwanda mu izina rya Yesu. Mera kuri ibyaha, mera kuri indwara, mera kuri imivumo, mera kuri icyo Satani cyose yanyambikaga mu izina rya Yesu, cyane cyane imivumo y'ubutindi n'ubukene, nayo mera kuri mu maraso ya Yesu Kristo nonaha. Oh haleluya, nongere kweswa, nongere kubohorwa, nongere kubaturwa. Oh haleluya, muri ayo maraso meza ni amaraso atweza, ni amaraso atubohora. Oh haleluya, ni amaraso mazima. Oh haleluya, amaraso ya Kristo nonaha aboneke kuri jye, ankureho umwanda, ankureho umwanda, ankureho umunuko, ankureho mu izina rya Yesu Kristo buri kintu cyose. Oh haleluya, kiva kuri Satani kikanyizingiraho, kimenagurwe, kimirwe mu nguri n'amaraso ya Yesu Kristo. Oh haleluya, nongere kubahorwa, nongere kwezwa, nongere kubaturwa. Oh haleluya, amaraso ya Yesu Kristo. Oh haleluya, amaraso ya Yesu Kristo. Oh haleluya, natubohore. Oh haleluya, nadukureho umugayo. Oh haleluya, izina ryawe mwami rihabwe icyubahiro, tubohorwe mwami. Oh haleluya, oh haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya, oh haleluya, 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 haleluya mu izina rya Yesu. Oh haleluya, oh haleluya, uri Imana nyamana, uri Imana ikomeye, uri Imana ibohora. Amaraso yawe natubohore, imyanda idukurweho, nuko y'ikuzimu dukurweho, imivumo idukurweho, cyane cyane imivumo y'ubutindi, imivumo y'ubukene, imivumo y'uburushyi, ndetse tukanaruhira ubusa. Menagurwe n'amaraso Yesu Kristo, tubahorwe. Oh haleluya, amaraso ya Yesu atubahore nonaha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya, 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 haleluya. Imana yacu ni yamamare, Imana yacu ni ishyirwe hejuru, turayishimye. Oh haleluya, haleluya. Nonaha rero turacyasenga, ariko amaraso ya Kristo arushaho kukweza no kukubohora no gukuraho umwanda no gukuraho imivumo. Oh haleluya, ayo maraso meza ya Yesu Kristo arusheho kukubohora. Oh haleluya, arusheho, haleluya, ukweza. Oh haleluya, amaraso ya Yesu Kristo. Oh haleluya, haleluya, izina ry'Imana yacu rero nirishyirwe hejuru. Oh haleluya, turacyasenga Imana rero. Haleluya, tugiye gusengera ibiganza byacu byombi, ikiganza cyawe cy'iburyo, ikiganza cyawe cy'ibumoso. Tubimenagureho imbaraga zitwa
munyazi imbaraga zikunyaga zikakunyaga icyo wari ufite tugiye kuzitera nonaha tuzimenagure mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya. Nonaha turaba tumenagura rero izo mbaraga. Oh haleluya, haleluya. Uraba turahera rero ukuboko kwawe kw'iburyo urakuzamura nkakwa ko n'umuntu ajya azamura amaboko aramye Imana uzamura ukuboko kwawe kw'iburyo hanyuma duhamagara umuriro winjire mu ntoki zawe ugeraho ukuboko gutereye turabikora inshuro nka zirindwi. Oh haleluya. Zamura ukuboko kwawe nkakora iyo umuntu ajya azamura amaboko aramye Imana hanyuma urambura ukuboko kwawe kw'iburyo ukuzamuye hejuru. Oh haleluya, haleluya. Ukuzamure rero hejuru. Oh haleluya. Nonaha ngaho zamura duhamagara umuriro w'umwuka wera ubahora uhumanura mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Umuriro wawe ndahamagara umuriro w'umwuka w'ima winjirire mu ntoki zanjye ukoreshano umanuke mu kiganza umanuke mu bujana umanuke mu nkokora umanuke mu rutugu umanuke mu rushyi rw'ukuboko ugere mu mizi y'ukuboko kwanjye kw'iburyo umuriro w'umwuka wera w'ima. Aha, iyo ni inshuro ya mbere. Ya kabiri mu izina rya Yesu Kristo ndahamagara umuriro w'Imana. Oh haleluya, winjire mu ntoki zanjye ku kiganza cyanjye cy'iburyo mu izina rya Yesu ugere mu kiganza umanuke mu bujana umuriro w'umwuka wera uhumana urubahora ukiza winjire umanuke ugere mu nkokora manuke mu rutugu rw'iburyo manuke mu rushyi rw'ukuboko mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya, haleluya. Turacyazamiye ukuboko kw'iburyo turahamagara umuriro w'umwuka w'Imana. Iyo ni inshuro ya gatatu winjirire mu ntoki zanjye winjirire umanuke ugere mu bujana ugere mu nkokora mu rutugu mu rushyi rw'ukuboko mu izina rya Yesu Kristo. Iyo ni inshuro ya gatatu. Inshuro ya kane mu izina rya Yesu turacyazamiye ukuboko ndahamagara umuriro w'umwuka wera nonaha winjire mu ntoki zanjye umanuke mu kiganza manuke mu bujana manuke mu nkokora manuke mu rutugu rw'iburyo umanuke umuriro mu izina rya Yesu mu rushyi rw'ukuboko iburyo mu izina rya Yesu Kristo ugere mu mizi y'ukuboko kwanjye. Ni inshuro ya kane. Oh haleluya. Aha, kumanure tugomba kubikora inshuro zirindwi ariko iyo ni inshuro ya kane. Manura ukuboko kwawe kw'iburyo hanyuma dukunkumure tumenagure munyazi munyazi kunkumura ukuboko kwawe kw'iburyo tukweze turamenagura izo mbaraga zitwa munyazi zidufata mpiri zigafata amaboko yacu ariko cyane cyane ukuboko kw'iburyo ugasanga nta kintu dukora ngo gikunde ugasanga nicyo twakoraga turacyamburwa. Ndakunkumura, ndakunkumura kugira ngo munyazi isoke mu kuboko kwanjye kw'iburyo itumuka mu kiganza cyanjye cy'iburyo isoke mitumuka mu rutugu rwanjye iburyo isoke mitumuka mu izina rya Yesu Kristo mu nkokora isoke mitumuka iyo mbaraga yitwa munyazi nonaha nitumuke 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 mu izina rya Yesu. Kunkumura, kunkumura cyane. Mera kuri izo mbaraga zatunyagaga ntitugire icyo twakira n'icyo twakiriye ntikigire icyo kitumarira. Mera kuri mu izina rya Yesu izo mbaraga ndakunkumura, ndakunkumura, ndakunkumura mu izina rya Yesu, ndakunkumura mu izina rya Yesu. Munyazi nitumuke, munyazi tumuke, ive mu kuboko kwanjye. Tumure, tumure igihanda cyitwa munyazi cyari cyarafatire ukuboko kwawe. Mena kuri izo mbaraga mu izina rya Yesu, mena kuri izo mbaraga mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mena kuri izo mbaraga kunkumura mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya, haleluya, haleluya. Ongera uzamure ukuboko kwawe kw'iburyo kuzamure nanone ugutunge hejuru nkuramye Imana
twongere tumanure umuriro inshuro eshatu. Oh haleluya, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya, nonaha nzamuye ukuboko kwanjye kw'iburyo ndahamagara umuriro uvuye mu ijoro, umuriro wahera hahera umwuka wera winjirire mu ntoki zanjye ukoresha, winjire mu kiganza umanuke mu bujana, ugende utwiko umbohoraho imbaraga yitwa munyazi mu izina rya Yesu. Aha, umuriro w'umwuka w'ima umanuke mu nkokora, umanuke mu rutugu, umanuke mu rushe rwo kubako kuboko kwanjye kw'iburyo kubahorwe mu izina rya Yesu. Oh haleluya, iyo ni inshuro ya gatanu. Inshuro ya gatandatu, mu izina rya Yesu ndamanura umuriro w'umwuka wera, winjire mu ntoki zanjye, winjire mu kiganza, winjire mu bujana, winjire mu nkokora umuriro w'umwuka wera, winjire mu rutugu umuriro w'umwuka wera mu izina rya Yesu. Winjire mu rushyi rw'ukubako mbohorwe iyo mbaraga yitwa munyazi yari yarariye ibyanjye yarabimaze mu izina rya Yesu Kristo. Aha, inshuro ya nyuma manura umuriro nanone, ndamanura umuriro mu izina rya Yesu Kristo uvuye ahera hahera, winjire mu izina rya Yesu. Haleluya, mu kiganza cyanjye cy'iburyo nako mu ntoki, mu kiganza, mu bujana, mu nkokora hose ajye nagera umuriro, hanyuma mu rutugu, mu rushyi rw'ukuboko, mu mizi y'ukuboko kwanjye kw'iburyo, na mera urizo mbaraga mu izina rya Yesu. Kumanure twongere dukunkumure, kunkumura, aha, kunkumura, munyazi ishirire ikongoke mu izina rya Yesu. Mbohoke, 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 mbohoke mu izina rya Yesu. Kunkumura, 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 kunkumura cyane. Mera urizo mbaraga zitwa munyazi ndazitumura. He, irekura ubuzima bwanjye munyazi, irekura umugisha wanjye, irekura imikorere yanjye. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Mera urizo mbaraga, kunkumura, kunkumura cyane, kunkumura cyane, kunkumura cyane da. Mera urizo mbaraga, mera urizo mbaraga, kunkumura, wowe kwa ibyo kubahoke. Ehe, munyazi turekure mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mera urizo mbaraga mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya, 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 amen. Imana yacu ihimbazwe, munyazi nitumuke, irekura amaboko yacu, kuboko kw'iburyo kurekurwe mu izina rya Yesu. Haleluya, ujye ukora bikunde, ujye ukora byunguke, ujye ukora byemere. Oh haleluya, kandi nawe akagira iki kunyaga ubutunzi mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Icyitwa munyazi kirekura ubuzima bwawe. Haleluya, Imana yacu ishimwe irimo itubohora. Tugiye gukomeza tubohora n'ukuboko kw'ibumoso, ariko mbere yuko dukomeza twaya ngo turebe messages zanyu zo kubohoka kwanyu, twumve uko bimeze. Hari uwanditse aravuga ngo numvise uburyaryatse mu kuboko kandi ukuboko kurandiye, none ubu bimeze gute? Undi ati ndi guturima ibimenyinshi. Bohoka ntakagire icyawe kimirwa bunguri mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya, undi ati ndayuye nkajya mpera yo. Bohoka mu izina rya Yesu. Oh haleluya, n'undi nawe ati ndayuye cyane. Undi ati ukuboko gukira Yesu kuko kurababara mu rutugu cyane. Sa n'unyeganyeza urutugu rwawe, munyaza umurandurane n'imizi mu izina rya Yesu. Haleluya, undi ati ndimo ndishimagura mu biganza n'ukuboko kose nkayura cyane, n'ubu ndimo kwishimagura. Bohoka, ongera ukunkumure munyaza tumuke mu izina rya Yesu. Undi ati nayuraga cyane n'umuriro mu kuboko. Oh haleluya, Imana ishimwe ko iri kutubahora. Undi ati ndishimaguye ukuboko ku buryo ariko birashize. Undi ati ndishimaguye cyane mu bujana bw'ukuboko kw'iburyo. Undi ati nayuye cyane no gucira cyane. Bohoka mu izina rya Yesu. Undi ati ku nshuro ya karindwi numvise nk'umuriro unyura mu kuboko. Oh haleluya, thank you Lord. Undi ati igihe twakunkumuraga nayuraga, thank you Jesus. Nababwiye ko kwayura imyuka ibidusohokamo, ibyo byuka by'ubutindi bibasohokemo burundu mu izina rya Yesu. Undi ati ndayo ukuboko kwababaye dusenga bihita bishira. Undi ati umurabyo mu gutwi kw'iburyo.
Bohoka mu izina rya Yesu. Undi ati ndashimira Imana cyane ko turi kumanura umuriro, numvise umuriro ku gahanga nanjye ndahahandura nayuye, ariko byose byashize. Haleluya. Undi ati njyewe ndumva ukuboko kwanjye kuruhutse. Thank you Jesus. Imana yacu rero nihimbazwe cyane cyane cyane, kandi ishyirwe hejuru. Munyazi ikurekure ukuboko kwawe kw'iburyo, kongere gukore bikunde, kongere kwakira umugisha bikunde, kongere gutunge bikunde. Oh haleluya. Imana yacu rero ni ishyirwe hejuru cyane. Hari umuntu wanditse anavuga ngo ubanza nari mfite ubukene bwinshi kwayo urabyanze gushira. Ariko iki ni igitangaza. Oh haleluya. Imana yacu rero ishyirwe hejuru cyane. Oh haleluya, haleluya. Turacyasenga Imana. Aha, urazamura rero ukuboko kwawe kw'ibumoso. Aha, ubona tugeze ukuboko kw'ibumoso. Oh haleluya, kuzamure ukuboko kw'ibumoso, kuzamure. Aha, duhamagara umuriro nkuko twabikoze ku kuboko kw'iburyo. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, nonaha ndamanura umuriro w'umwuka wera, ugende winjire mu ntoki zanjye, mu kiganza cyanjye, mu bujana, mu nkokora, mu rutugu, ndetse no mu rushyi rw'ukuboko. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, nonaha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya. Bwa kabiri ndahamagara umuriro w'umwuka w'Imana, winjire mu ntoki zanjye, mu kiganza cy'ibumoso, mu bujana, mu nkokora, uraho Imana umanuka ugere mu rutugu no mu rushyi rw'ukuboko, umenagure munyazi yari yarizirikanyije n'amaboko yanjye. Oh haleluya. Mu izina rya Yesu. Shura gatatu. Aha, utunze ukuboko hejuru. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ndahamagara umuriro w'umwuka w'Imana, winjire mu ntoki zanjye ukoresha, winjire mu kiganza cyanjye, winjire mu nkokora, winjire mu rutugu, winjire, winjire, winjire no mu rushyi rw'ukuboko, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya. Twongeye duhamagara inshuro ya kane. Ndahamagara umuriro w'umwuka w'Imana, winjire mu ntoki zanjye, winjire mu kiganza, winjire mu bujana, winjire mu nkokora, winjire mu rutugu, winjire mu rushyi rw'ukuboko, mu izina rya Yesu. Inshuro ya gatanu. Ahamagara umuriro w'umwuka wera, winjire mu kiganza cyanjye, mu ntoki, mu kiganza, mu bujana, umanuke ugere mu nkokora, ugere mu rutugu, ugere no mu rushyi rw'ukuboko, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Kumanure dukunkumure rero. Oh haleluya. Manura dukunkumure, kunkumura mu izina rya Yesu. Ndakunkumura munyazi itumuke, kunkumura ukuboko kwawe kw'ibumoso, kunkumura cyane munyazi yari yarakwizingiyeho itumuke, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Munyazi yari yaranyizingiyeho nitumuke, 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 nitumuke. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Nitumuke, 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 mu izina rya Yesu. Kunkumura cyane cyane ukuboko kwawe kw'ibumoso. Mera uri no munyazi, mera kura munyazi yari yarafashe ikiganza cyanjye cy'ibumoso, mera kura munyazi yari yarizirikanyije n'inkokora y'ukuboko kwanjye kw'ibumoso, mera kura munyazi yari mu rutugu rwanjye no mu rushyi rw'ukuboko, mera kura munyazi yaturaga mu kuboko kwanjye kw'ibumoso. Ndakunkumura. Ehe, nimenagurike, nishirire, nishirire mu izina rya Yesu. Menagura, ndakunkumura, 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 ndakunkumura. Mera kuri izo mbaraga zirekure ubuzima bwanjye mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ongera umanike ukuboko kwawe kw'ibumoso, hasigaye izindi nshuro ebyiri gushyiramo umuriro. Oh haleluya. Mu izina rya Yesu Kristo, ndamanura umuriro w'umwuka wera, ube mu ntoki zanjye ukoreshano, ube mu kiganza cyanjye, ube mu bujana, ube mu nkokora, ube mu rutugu, ube mu rushyi rw'ukuboko, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nonaha, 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 mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ndamanura umuriro w'umwuka wera. Oh haleluya. Mu ntoki zanjye ukoreshano, mu kiganza cyanjye, mu bujana, mu nkokora, mu rutugu, mu rushyi rw'ukuboko,
Mena kura mwisi na Yesu yombaraga yitwa munyazi kunkumura kunkumura nano mwisi na Yesu Kristo kunkumura cyane utinda kunkumura munyazi mena kureka mena kure yombaraga yitwa munyazi rekure kuboko kwanje kwibumoso mena kura mwisi na rya Yesu oh haleluya imbaraga yitwa munyazi irekure kuboko kwanje kwimoso Mena kura mwisi na rya Yesu Kristo renyi hambiriyeho igatuma nacyo nakira cy'ubutunzi n'ubukirena mena kuri zamu baraga azitwika n'umuntu w'Imana mwisi na rya Yesu kunkumura mena kuri zamu baraga mwisi na rya Yesu haleluya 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 amen Imana yacu rero ihimbazwe ukuboko kwe kwibumoso nako kubohorwe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, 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 haleluya. Turacyakomeje gusenga rero. Oh haleluya. Asigaye indi sengesho ritoya. Tugukora nanone hari akantu ushaka twitandukanya nako. Ariko mbere gato reka ture nk'abantu batanu bafite ubuhamya. Batanu nanone mwari mufite ubuhamya nyuma yo gusenga iri sengesho dusengera ukuboko kw'ibumoso oh haleluya oh haleluya oh haleluya oh haleluya oh haleluya nagira ngo turebe abantu nka batanu bafite ubuhamya babo twandikire vuba vuba kugira ngo dushyireho irindi sengesho vuba vuba oh haleluya amaboko yacu arekurwe na munyazi ubuzima bwacu bohorwe cyane haleluya haruvuze ngo njyewe pastor ndi kwishimagura mu biganza byombi kunkumura ibyo bintu bitumuke mu izina rya Yesu andati undati guhera mu rutugu kugeza mu kiganza nimo ndahashimagura ehe kunkumurira amaboko icyarimwe utumure izo mbaraga zakwizingiragaho undati dusenga ndamukowe cyane bohoka cyane mu izina rya Yesu undati ndabiye cyane dusengera ukuboko kw'ibumoso bahoka mu izina rya Yesu undati pastor kuboko kuboko kwanjye kwiju kwinjunguje atarije ugakoresha nkaje nagendaga kavandrateri karimo umuriro none gushotsema amazi bahoka mu izina rya Yesu abarozi barakurekura to Unati kwayura amarira gwa n'umuriro mwishi bohoka mu izina rya Yesu n'umwuka w'Imana nyine n'udusukure unati ndashima Imana nari maze iminsi inkokora y'ibumoso imbabaza cyane none ndumva meze neza haleluya unati nayuye cyane kandi mpora niko kumara cyane unati ndimo guturima ibi wese mu bahoka mu izina rya Yesu unati dukunkumura ukuboko kw'ibumoso nabaye mu rutugu cyane bohoka ayo mapfundo agenda aturagurika unati tumenagura munyazi mu kuboko kw'ibumoso urutugu rw'iburyo rurandiye cyane bohoka mu izina rya Yesu ongera kunkumura amaboko yombi umenagura izo mbaraga undati njyewe mbabaye mu rutugu undati pastor njyewe ndishima mu mutwe harimo uburyaryate tumuri ibisazi mu izina rya Yesu biheta bishira undati tumanura muri rukoko kwatitiye ndayura cyane ngaherayo bohoka ntihagagire ikikunyaga ubuzima n'ubutunzi mu izina rya Yesu ndati pastor ukuboko kwanjye gucitse intege ibyo nta kibazo nuko bohoka ndato turi kumwe arababara imitsi izamuka ku gikano bikagenda mu jisho kandi amaboko yacitse intege muhandure rero mufashe guhandura mukorere kuri iyo mitsi utumura izo mbaraga undati nge amazi ashotse ukuboko ndatsepfuye ndaruka bohoka mu izina rya Yesu ndati nkomeje kwayura bohoka mu izina rya Yesu oh haleluya Imana yacu rero ihimbazwe kandi yamamare ishyirwe hejuru haleluya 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 oh haleluya turacyasenga Imana tugerero kwitandukanya n'amafaranga yanduye twakiriye turitandukanya n'amafaranga yose ayariyo yose yanduye twakiriye nimba warayakiriye ari ibiceri imarakiriye ari inoti akaba yaratongerewe kugira ngo unyagwe ayo mafaranga tujye kwitandukanya nayo tuyatwike niturangiza turitandukanya
n'amafaranga natwe twatanze bakayajyana mu mihango yo kutunyagisha imihango ya gipagani. Ayo nayo turitandukanya nayo. Haleluya. Ndavuga ibyakubayeho live. Noneho niturangiza icya gatatu n'amafaranga tubona twakiriye, tuvuge nk'aba nkayo wakiriye mu iyerekwa, nkayo wabonye wakira, nkayo warose wakira, ibyo ngibyo nabyo turitandukanye nabyo. Haleluya. Reka dusenge. Zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, nonaha amafaranga naba narakiriye yanduye akanteza inyatsi, akanteza ibihombo, akanteza ubukene, akanteza ubutindi, nonaha menagura nitandukanya nayo, hagati yanjye nayo, ndashyira amaraso Yesu Kristo ndayihakana, menagura icyayagenzeho cyose kikanshikira, menagura amafaranga mabi, menagura amafaranga mabi nakiriye yanduye atongerewe. Menagura mu izina rya Yesu, menagura mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ayo mafaranga naba narakiriye gutya live, naba narakiriye kanari amafaranga yanduye mu izina rya Yesu, na menagura iyo misiyo y'ikuzima, menagura mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, menagura izo mbaraga mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, nonaha mbohorwe, nonaha mbohorwe, nonaha mbohorwe, nonaha mbohorwe mu izina rya Yesu, ndayatwikisha umuriro w'umwuka wera, icyo yari agendereye kunkoraho cy'ikuzimu, kunsozaho cy'ikuzimu, icyo nacyo ndagitwikisha umuriro w'umwuka wera. Bohoke, bohoka nawe mwene da mu izina rya Yesu, ngo utandukanyije n'amafaranga yanduye atongerewe aroze waba warakiriye. Bohoka, menagura izo mbaraga zikurekure mu izina rya Yesu, kandi zirekure ibyaha. Icya kabiri, tugiye kumenagura amafaranga twatanze natwe bakayajyana mu mihango ya gipagani mu izina rya Yesu. Menagura mu izina rya Yesu izo mbaraga, izo mbaraga ndazimenagura mu izina rya Yesu, zagenderaga ku mafaranga njyewe naba naratanze bakayarogesha, bakayaragurisha. Ehe, menagura ayo mafaranga nditandukanya nayo, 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 ndayatwika Imana ya kongore. Ubuzima bwanjye mbwambo y'abapfumu, ubutunzi bwanjye mbwambo y'abarozi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Itandukanye n'amafaranga baba baratanze bakayarogesha, menagura ayo natanze bakajyana mu mafumu, menagura ayo natanze bakayarogeraho, bakayantongeraho ubutindi n'ubukene no gusahurwa no kwamburwa n'ibihombo n'amadeni no gusabiza, menagura ayo mafaranga nditandukanye nayo. Oh, haleluya. Satani n'abamukorera mbambuye ubutunzi bwanjye kandi mbambuye ubuzima bwanjye mu izina rya Yesu. Oh, haleluya. Tubohoke muri aka kanya, bohoka mwene da mu izina rya Yesu. Ayandi tugiye nanone kwitandukanya nayo, nayo wabonye wakira nko mwiyerekwa, wenda wabonye yatora, wenda wabonye ari umuntu yaguha ibintu bidasobanutse n'ibindi n'ibindi, menagura amafaranga yanduye twabonye twakira mu mayerekwa, mu nzozi, menagura mu izina rya Yesu izo mbaraga, menagura ubwo butware, menagura izo mbaraga, menagura ubwo butware bw'ikuzimu bwari bwarafatiriye ubutunzi bwanjye kubera ibyo nabonye mu mayerekwa, mu nzozi, menagura izo mbaraga, menagura ibyo nabonye nakira cyangwa ntoragura by'umwanda, amafaranga mabi asaje cyangwa se uko yanganaga kose, menagura izo mbaraga, turitandukanye nazo. Icyo gitero kiturekure, ntitukongere kunyagwa, ntitukongere kunyagwa, ibyacu ntibikayongobezwe n'umwanzi. Ubutunzi bwanjye mukuye mu bapfumu no mu bakorera shitani mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Mwene da, ubutunzi bwawe nawe mukuye ikuzimo no mu bakorera shitani. Bohoka, ntugahombe, ntukanyagwe, ntukanyeganyezwe mu izina rya Yesu. Haleluya.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 amen. Imana yacu rero ihimbazwe, kandi Imana yacu ishyirwe hejuru. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nagira ngo ntebe, nyuma yo gukora ino operasyo, abafite ubuhamya, abantu batanu, bafite ubuhamya, oh, hallelujah, maze tubone gusaba umugisha w'Imana ku buzima bwanyu. Oh, hallelujah, abantu nka batanu. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Haruvuze kwa bizicyuya. Undi ndavuze ngo ikira ngo nagize agasonga mu rutoki rw'igikumwe buryo wahoke mu izina rya Yesu izo mbaraga zihunga ubuzima bwawe. Oh, hallelujah. Undati ndimo kubira ibyuya ngatura n'imibi ubahoke mu izina rya Yesu butindi n'ubukene bikurekure mu izina rya Yesu. Ndati ikiganza cyanjye cy'uburyo gihinze umuriro cyane mbona mfumbase amafaranga acitse ndarekura aguye ahantu kure cyane ntareba n'amaso bahoka mu izina rya Yesu. Ndaturutoki rwanjye rw'iburyo rusumba izindi rurambabaza kurwara sanu sinzi ukuntu sanu fata kurwara utumurizo mbaraga nihagagira icyawe kinyagwa umugome ntakakunyaga ibyawe. Hallelujah. Undati pasa mukanya mugatuza handya ryataga ashima none ndumva meze neza. Hallelujah. Undati njyewe ndi guhumeka cyane umutima uratera cyane fata mugatuzo handuremo iyo mbaraga uyitumure mu izina rya Yesu. Wakorogesheje kubwo amafaranga watanze umutumure mu izina rya Yesu. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Imana yacu rero ni Imana ikomeye ni Imana nzima. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Izina ry'Imana yacu rihimbazwe cyane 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 iyo ikomeje kutubohora. Oh, hallelujah. Aruvuze ngo numvise utuntu tunjomba umubiri wose kandi ndayura bohoka mu izina rya Yesu. Ndati nakomeje kwayura igihe twakunkumuraga ukuboko kw'ibumoso n'igihe twitandukanyaga n'amafaranga bohoka mu izina rya Yesu. Ndati nzi neza ko bari baranjyanye amafaranga yanjye mu bapfumu ubu nizeye ko imboho y'Imana yacu. Haleluya, bohoka mu izina rya Yesu. Imana yacu ihimbazwe, Imana yacu niyamamare. Oh, haleluya, haleluya. Reka rero dushime Imana ikomeje kutugirira neza kandi kwitubahoye. Ndizera ko nyuma y'ibihe byo gusenga tuza kubona impinduka cyane kandi ndahamya ntashidikanya ko umugambi w'ikuzimu Uwiteka yawuburijemo cyane cyane cyane. Oh, hallelujah. Mwami turagushima, tugwaye icyubahiro. Uri Imana nyamana, uri Imana ikomeye, uri Imana idasanzwe. Tugwaye icyubahiro, turamamaza imirimo yawe, turamamaza imbaraga zawe, turamamaza icyubahiro cyawe. Turavuga kuri Imana itugiriye neza muri ibihe byo gusenga, tubereye Imana wagiye utubohora urugendo dutaba na n'ubu kitubohora kandi dutaba na n'ubu kidukiza mwa na n'ubu kidukuraho ubutindi n'ubukene. Izina rye nirihimbazwe. Oh, haleluya, shyirwa hejuru umwami. Oh, haleluya. Turasabira rero umugisha buri muntu wese wabonetse muri amasengesho. Oh, haleluya, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nonaha, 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 turagusabira umugisha. Uwiteka guha umugisha, umugisha wo kwaguka. Uwiteka guha umugisha wo gutunga ibigega bisendereye. Uwiteka guha umugisha amaboko yawe ahirwe, ugire ukuboko kwiza. Ikigeze mu kuboko kwawe ntikigahombe cyangwa ngo cyume cyangwa ngo kirumbe, ahubwo kijye kigwira. Oh, haleluya, kandi kijye cyunguka. Oh, haleluya, mu izina rya Yesu
turakwa turaho umugisha w'imbaraga z'Imana zibohora zikiza, turakwa turaho umugisha w'imbaraga z'Imana zikufungura amarembo yari yarafunzwe, amarembo agwesha ubutunzi n'ubukire. Oh haleluya, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turagwesha umugisha uvuye ahera. Imana ikugushije imvura y'umugisha. Oh haleluya, icyo ukoze cyose kijye kikubera cyiza, ntugahombe ntukanyagwe, ahubwo mu izina rya Yesu unguke kandi waguke mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Tugwesheje umugisha w'iteka tanga ubuntu bw'Imana ukomeze kugwesha ibyiza mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 amen.